yacu yizewe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bategura ubwoko bw'amafiriti ushobora no kugendana cyangwa se ushobora kumarana igihe benshi bayazi nka chips. Tugiye rero kuyategura aya mafiriti cyangwa se ibi biribwa bikunze cyane gukundwa n'abana ndetse n'abantu bakuru, kandi tubitegure twibereye mu rugo mu buryo bworoshye. Ikaze nyine twa Isabelle Dusengimana. Ibikenerwa rero n'ubundi ni ibirayi. Dufite ibirayi twabanje kuronga, twabihase turabironga bimera neza nk'uko mubibona. Turakurikizaho rero kugenda tubikata. Biba byiza iyo ufite akamashini kabugenewe cyangwa se akarate kabugenewe gashobora gukata iki kirayi kikaza kimeze nka slice, kikaza mbese ari utuntu tw'udupande duto duto. Hanyuma rero ku muntu ibereye mu rugo wenda iyo rape ntabwo ifite cyangwa se akamashini, ushobora rero gukoresha icyuma ugakata cya kirayi mo slice cyangwa se mo utwo dupande duto ukoresheje icyuma cyawe, akaza kameze gutya koroshye kandi kabumbye kuriya nk'uruziga. Ukoresha uburyo byose biza bingana ukoresheje icyuma. Urabona ko rero nabyo byoroshye, tutagombye iyo rape kuko hari igihe umuntu adashobora kuyibona. Turakoresha icyuma tugende cya kirayi tugikatamo kuri ubu buryo. Maze rero kubikata bya birayi mu buryo bwiza bifite udustresi tungana gutya, ugerageza kubiha episeri ntoya niho bitandukanira n'andi mafiriti. Hanyuma rero ufite ku ruhande plato cyangwa se isahane, yandikaho agapapuro k'isuku cyangwa se seriviyete, genda uramburaho kuri iyi plato ni ukugira ngo tuzumutse ntizijye mu mavuta zombi ziriho amazi. Ushobora gukoresha aka gatambaro cyangwa se urupapuro cyangwa se ukaba wakoresha agatambaro keza wizeye k'isuku nyine. Ushobora gukoresha isuvise wizeye ko isa neza, cyangwa se ukaba washyira gutya ku iparato ugakurikizaho kuzishyira ku zuba zikabanza zikumuka kugira ngo ya mazi y'ibi birayi abe atarimo. Twebwe dukoreshe buno buryo yizera ko nta muntu ushobora kuza kugora. Usa nk'ugenda kuzumutsa uzumutsa kuri ubu buryo, ubona ko ya mazi y'ikirayi agenda asigara kuri runo rupapuro. Gutyo genda ubikora gutyo, ubundi gategereza ko bya birayi byacu byumuka ndahita nkwerekeza iyindi etape dukurikizaho. Hanagura ya mazi yabo y'iburayi asanganywe dushyira noneho mu mazi tukazironga. Tukazironga mu mazi asanzwe ntashyushye ntakonje, ni amazi asanzwe nta n'ikindi kintu kirimo. Genda uzironga rero kuri ubu buryo, ku buryo ubona ko rwose zimeze neza. Ubundi rero ku ruhande ufata ya plato ukaramburaho rwa rupapuro ku buryo ziri buze kumuka byihuse. Mu gihe utari buze kuvuga uti wenda ndazishyira ku zuba zumutswe n'izuba, urakoresha
rupapuro rw'isuku. Yendo zirambikaho uburyo biri bwihute kumuka. Ibi bidufasha kugira ngo zize zisa neza kandi ntizize gushwanyuka cyangwa se ngo zibe zafatana mu gihe zigeze mu mavuta. Yego, komeza rero kureba ko za chips turi gutegura zumutse nta mazi ariho. Genda ubikora ukoresheje iyi seriviyete. Ubona ko amazi aba yasigayemo hano. Zamaze kumuka kandi turabona ko zisa neza, nta mabarabara yagiye azamo kubera uburyo twaziteguye. Turakurikizaho kujya mu gikoni mbere ku buryo zitekwamo. Kandi rero ufite isafuriya washyizemo amavuta, urategereza amare gushya hanyuma ugende urambikamo za chips. Kari nka amavuta nk'ayo wateka n'ikibiti ntabwo ari amavuta aba ari mato cyane. Shyiramo kizero kugenda zihindura kugira ngo impande zose zishye. Genda ugihindura rero gutya. Nako uko twazishyizemo niko zikomeza zigasa, ntabwo zihindura ibara ndetse nta nubwo zifatana kubera ko twabanje kuzumutsa. Urategereza zigashya ukumva ko
zikocagurika niho zibasha kubikika kandi nawe wazigikumba zira byose birinda ko rero zashirira zikaba zahindura ibibara komeza gutyo ugaragura ukajyako zayikora gukumba ko zatangiye gushya tugashyiramo n'izindi iyo tuvuye mu gikoni rero tugaruka kureba uko rya funguro ryacu rimeze n'uburyo ryahiyemo tukaryo tukanumva uburyo riryoshye chips rero zacu twateguye zamaze gushya zirasa neza kandi rwose biragaragara munyu nagize hafi munyu gakeya kugira ngo zirusheho kuryohera washaka rwose ukahita ushyira no mu bikopo cyangwa se ugashyira mu gisorori izi ngizi urumva ko zikomeye urumva ko ziba zimanyura nyine iki ni ikikwereka ko zahiye hakurikizaho rero kuryoherwa wowe n'abawe akavanga kugira ngo wa munyu ukore agenda ziba ziryoshye zifite umuhumuro mwiza cyane mbese wakomeza ukihera wumva ukuntu bivuga mbese ariko n'umuhumuro muri kubumva ni ukuri rero za chips zitegurwa rimwe na rimwe wenda tukaba twajya kuzigura tugahe mu rwa nyamara ubonye ko ntabwo bigoye ni amavuta ni ibirayi kandi ukazitegura zikaryoha zikamera neza cyane mbona rero kubashimira mwese twabanye muri iki kiganiro nizere ko uzakora pratike nawe ukanyereka kandi ukomeze ukurikirane amasomo atandukanye n'ibiganiro dutambutsa kuri iyi channel yitwa Hot 250 TV njye Isabelle Dusengimana mbifurije kugira umunsi mwiza kandi wibuke gukanda kuri subscribe niba utarayikora ukore share niba ufite abantu ushaka gusangiza ibi byiza bye bye.